Utwo tuvideo mwatubonye abo banyempano nyine dufite uyu munsi mwabonye, icyo usabwa nta kindi ni ukujya kuri Facebook ugashaka page ya Amamara Showtime, ubundi ugakanda like, ubundi ugahita urebamo akavideo nawe washimye ugakanda like, ubundi tukazamuzana hano tukamushyikiriza ibihembo. Nazanye n'umutumirwa, ni umwe mu bantu mwansabye muri benshi, mwagiye munyandikira munsaba ko namubazanira. Uyu munsi byabaye namuzanye, niwe tugiye kubana, nta wundi bamwita Juno Kizigenza. Juno, karibu cyane muri Amamara Showtime. Nisanze, yes, hano ni mu rugo nk'uko bisanzwe. Mwamubonye rero ni Juno Kizigenza. Juno, banza udukubitireho kantu gatoya nyine, nubwo nta biti irimo ariko twumvishe kuri wo nazubaye. Ndabona nazubaye, umwana yanyihaye, ubu mbona nakwamye, icyapa yakinaye, rubanda banyihaye, mana banabaye, Azubaye. Iyi ndirimbo ubundi nabonye numvise uvuga ko ari true story. Ni ibintu byambayeho, byakubayeho. Ubu warazubaye se birangiye? Narazubajwe nanjye ndazubaye. Urazubaye. Hari ahantu uririmbamo ngo ntabwo ngo uri bugende ngo udakoco. Byaje kurangira gute? Byarangiye ukoco? Ntabwo ndagenda. Ntabwo uragenda. Uracyabirimo. Yes. Ndizera ko weekend ubundi yifashe gute kwanza kuri wowe, ko turi mu bihe bya Covid, muri weekend uri kwitwara gute? Njyewe urebye nta diference iba hagati y'iminsi n'indi, tugaho ni weekend. Njyewe iminsi yanjye yose bari weekend, banatwitse iminsi yose baba batwitse. Yes, ariko ni byo fresh. Ubundi ibi bihe byatweretse ko ubuzima bwose bushoboka. Ntabwo twari tuzi ko dushobora kurira show kuri televiziyo. Ibintu byose umuntu yarabimenyereye kuma home, umuntu asigaye anabyenjoye cyane. Juno, uri umwe mu bahanzi bashya bakoze itandukaniro, bagaragaje impano n'ubuhanga budasanzwe. Ubundi banza utubwire aka background kawe muri muzika mbere yuko tumenya Juno Kizigenza turi kumwe uyu munsi. Mbere nakuze nkunda imiziki nk'abandi bose, gusa numvaga ntarakonfirma ko ari zo nzozi zanjye, kuko nakoraga ibintu byinshi. Nari umukinnyi w'umupira, nkaba n'umukunzi w'umuziki, ntazi ikintu nzakora mu bukuru bwanjye. So ibintu byo kuririmba byanyabyo nabitangiye niga secondaire muri A level, niga mu wa kane. So narabitangiye bwaho hari muri 2017, nibwo numva nagiye kwiga ahantu bagira studio bakora imiziki mu kigo. So njya kwiga, ntangiye kwiga nibwo natangiye no kubikunda, gusa still ntikunyikundira n'imikino ya football. Nza kwakira comments nyinshi zimbwira ko naririmba neza kurusha uko nakina neza. So ngenda ntangira gusa nk'udeviya mva muri football njya mu kuririmba. Nyuma rero ndangije high school nibwo nahuye n'igitangaza music. Nibwo nyuma yaho ndumva haraciyemo nk'amezi atanu nyuma yo guhura n'igitangaza, nibwo mwabonye Juno Kizigenza muri Ma Formula. Tubona Juno Kizigenza muri Ma Formula, man, nari nari yari hatari. Warujuje kabisa, warujuje. Hanyuma kugeza ubu ni nk'iyihe mbogamizi wavuga ati nubwo ngeze aha ngaha imbogamizi wabonye itarakora? Nk'uko abantu bose barabizi, iyo winjira mu bintu bishyashya ntabwo ubura ibintu bigutonda. Ntabwo nari umuntu utinyuka cyane mbere, nabaga napowe byatanje. Ni wowe wagiye kuaproachinga igitangaza cyangwa ahubwo ni bo bakuaproachinze? Ahantu nigaga habaga umuntu ukora mu gitangaza music. Okay. So niwe wambonye ananganiriza ambaza ibyerekezo byanjye by'umuziki, dutera story tukajya tuganira nyine mbere yuko njya no mu gitangaza. So nuko ngubu bisa nkaho nakorewe recruitment. Yes. Ma Formula niyo ndirimbo wahereyeho?
Juno Kizigenza niyo nahereyeho. Mbere ntabwo ari Juno Kizigenza. Mbere urumva ku ishuri habaga studio, twari dukora tuzi kinyine tugutwika mu kigo. Hari ukuntu umuhanzi mbere yuko agira izina ryafatishije aba yarabanje kugira utundi tuzina tukagenda duhindagurika duhindagurika. Njye nitwaga Junior kuko ni naryo zina ryanjye ubusanzwe. Urumva ntabwo we byahindutse cyane. Ntabwo ari cyane. Yes, hanyuma reka nsabe Jeff kuri Technique adushyirireho nimero abakunzi bacu badukurikiye bashobora koherezaho ibibazo bashaka kubaza Juno n'ibitekerezo byose babyemewe, ariko ntabwo ari nimero yo guhamagara, ni nimero yo koherezaho ubutumwa bugufi cyangwa ukayandikira kuri WhatsApp, ubundi igitekerezo cyawe cyangwa ikibazo kikaba kigeze kuri Juno Kizigenza. Juno, tugikomeza kuganira uragiye Formula iraje hakurikiraho Solid. Wabyakiriye ute kwanza wowe uburyo ubona public yagiye yiyongera kuri wowe ukiri n'umuhanzi mushya, wabyakiriye ute? Navuga ko byari ibitangaza bikomeye kuko ntabwo ari ibintu numvaga bizagerwaho mu gihe gitoya nari maze. So ndabyibuka nsohora amafomula numvaga bitazaba ibintu byatanze cyane, nkavuga nti uko bizagenda kose ntabwo nzabivamo nzakomeza. So amafomula irahatwika nsohoye Solid nayo mbona abantu bayakiriye fresh, ndavuga nti bya bintu burya byakunda umuntu ashyizemo agatege ndakomeza ndasunika nyine na n'ubu. Ubona biciyemo. Ntabwo ari buri muntu ugira amahirwe yo kubona gutangira ahita ajya muri lebo nk'uko we byakugendekeye. Ubu ngubu uri kubarizwa mu gitangaza, ariko mu minsi ishize bivugwa ko indirimbo yitwa Ikinyafu nawe wagombaga kuyigaragaramo, ariko biza kurangira utayigaragayemo, ndetse haza n'amakuru avuga ko byarakuriye ubushyamirane hagati yawe na Melody n'iki. Tubwire ubundi byagenze gute? Nta bushyamirane bwabaye. Ikinyafu kijya gukorwa mbere tukiri kujya tugifite mu mishinga tutaratangira kuyikora, nari ndi mu mishinga yayo gusa kubera ibikorwa nari mfite muri iyo minsi ndumva hari hashize like 2 weeks nsohoye Nightmare, hari n'imishinga y'uko 2 weeks nyuma y'ikinyafu hazasohoka iyitwa Kunsutsu. So biba ngombwa nyine ko ngiye ntagaragara mu kinyafu kubwo kwirinda kuba overloaded kugira ibikorwa byinshi mu gihe gitoya. So ikinyafu kukivamo byari ubwumvikane, ntabwo bankuyemo ntabishaka. So Byari ubwumvikane. Ntabwo byari plan za management yanjye, ntabwo navuga ko byateje ibibazo hagati yanjye na Bruce, ntabyo kabisa. Icyo kivuyeho hanyuma akandi kantu ni ibintu by'urukundo rero abantu b'abahanzi, ariko mujya mubiduhishamo ukuntu ubundi ibintu by'urukundo John ni umukobwa wo muri Miss Rwanda bimeze gute? Umukobwa yaranzwaje umunyarwandakazi yarandahurije. Tubundi yitwa Dejuru. Yitwa umuntu watendinze umuntu watendinze. Abatendinze ni benshi. Ni umwe muri abo. Nibyo gusa. Ntabwo ushaka kubitubwira, ushaka tuzicukumburire tuzamumenya n'ubundi. Nimumumenya muzamuhamagare mbahamirize ko ari we. Ushobora kuza ukavuga ngo ntabwo ari we kandi twamumenye. Ari we ntabwo nanjye natinya kubivuga. Numumenya nzabyemera. Kuratwa ari cyo dukora. Hanyuma umubano wawe na Naomi, Nishimwe Naomi, byifashe gute? Ntabwo ari ibyatanje, turaziranye biraho. Muraziranye. Nkimubona nabonye Miss then nyuma nza kubona Juno mbona harimo agashusho ukuntu, ndavuga ati aba bantu. Ni comments nakomeje nakira, njye mbibonye vuba tu abantu batangira kubivuga nabonaga wapi wapi. Ejo bundi abantu barabimbajijeho cyane nanjye njya kwireba fresh. Nta kintu kindi kidasanzwe muhuriyeho. Nta byatanze, nta birenze. Cyangwa ahubwo ni wowe wakoze ubuhanzi. Ubwo ntabwo ari mu. Ubwo nari nka mugenzi we. Ubwo mwuka wasobanurire namwe abantu mudukurikiye.
Juno, io urebye video z'indirimbo zawe ziba zitandukanye n'uburyo wenda navuga izindi video z'abandi bahanzi zigaragara. Hari uburyo ubona zifite umwihariko ukuntu harimo ikintu kimeze nk'ikikanga ukuntu byo gukanga ukuntu. Biriya bintu ni wowe ubyitekerereza cyangwa ni director? Hanyuma unatubwire indirimbo zose niba ari wowe ujya uziyandikira cyangwa hari abagufasha. Ya mere kuri audio zanjye ndaziyandikira kabisa, nta muntu ujya unyandikira, ni inkuru niyandikira, ni indirimbo niyandikira. Then video iyo usanzwe wenda abandi bahanzi bagenzi banjye barabizi, iyo mugiye gukora video muricara mugakora ikintu gisa nk'inama, mukavuga ati dushaka product imeze gutya, dushaka ko ikorwa muri ubu buryo, mugasharinga ama ideas byose. So video ntago navuga ko aba ari uruhare rwanjye gusa, kuko tuba twayisharinze ibitekerezo turi benshi, haba harimo ideas zanjye, haba harimo iza management yanjye, hari n'iza director n'abapampe biwe. Yes, mbere yuko ntangira gusoma ubutumwa bw'abakunzi badukurikiye, ariko wohereza ubutumwa atwandikireho izina n'ahantu aherereye kugira ngo nitubusoma nyine tubashe kumenya neza uwo wabwohereje. Akabazo kamwe mu ndirimbo Nazubaye, hari ahantu igitero cya kabiri, igitero cya kabiri, dutangira turirimba igitero cya kabiri. Amajoro arayandaje, gerageza kwiyumvisha kutaruwa danje, ey wamdaje we ukuntu uteye ntugira impuhwe, mbona waranzubaje. You have a room in my head oh, forever and ever rent free. You did a lot in my life oh, sinatinya no kugushimira oh yeah. Wisha amarangamutima nagiriye abandi twahoranye, amarira ubundi sasi nzapfa kugenda utayamojeje. Wankunda nkunyikiza sinagucomoka narakocara. Iwacu mu kutarakocora hari akantu aho ngaho uririmba ngo ntibishe uvuga wa mudage we, Ya, niko mvuga. ni uvuga wa mudage Bamdaje we. Nibyo kabisa. Hari umuntu twaburanye aka kantu Oya mvuga ariko yumvishe ukuntu ngo ari igishego. Ndambwira rero ikibazo dusigaranye Abanyarwanda, dusigaye twumva indirimbo tukayitranslating ukundi. urumva abantu basigaye bumva indirimbo none batageta ari ugushaka Ari kuririmbya ugusha kandi gashengu. aririmba wa mudage we, ibyo bindi byose mwiyumvisha ntabwo ari byo. Ariko njyewe nkora indirimbo ziri general, umuntu niyumva njyewe ashaka kwiririmbira ibyo bindi njyewe muhaye uburenganzira, nta kibazo kabisa. Azajya abiririmba uko washaka. Juno, mbere ya Nazubaye wari wabanje Nightmare. Nightmare kiriya gitekerezo ko nabonye ari ibintu bisa nk'ikikango, wagikuye Ni life abantu babagamo muri 2020, uribuka kera wenda umuntu ukuntu yumvise ningaga 2020, twumvaga ari ibintu byadanje, umuntu azaba yarageze kuri ibi mu Rwanda, azaba ameze gutya n'iki. Then 2020 je hahita haza COVID-19, ewana za nzozi ziba inzozi mbi, niyo mpamvu yitwa Nightmare. Then Nightmare. nkavugamo n'inkuru zanjye nanjye uburyo naje muri ibyo bihe Yes, muri iyo byahindutse. ndirimbo rero hari ahantu uvugamo ngo kwikora biva kuri 105, gahunda zihinduka agatrike. Ibyo bintu wadusobanurira ibyo ari byo? Kwikora navugaga buri muntu aba agira uko yikoramo. Njye nivugiraga ibintu by'imirire kabisa, ukuntu nyine ibintu byagiye byuriza ibiciro, nothing specific kabisa. Ndere muntu yabaga afite sense nyine, abantu ukapfa kwikora ukaba wakikora freelance, freelance then ibintu bigenda byurira. Gahunda zihinduka gatrike. Yes, reka ducishe amaso mu butumwa bw'abantu badukurikiye. Harimo uwitwa Abraham Rubavu yavuze ati ese Juno kuki witera make up ku nzara? Ni fashion, nkuko mba nasutse imisatsi, nkuko mba nambaye chain, ni icyango cya kizigenza. Ni icyango cya kizigenza. Abraham, ndizera ko usubijwe. Undi yavuze ati ngo ni Mega Cruise.
Pepper Boy ngo arabadukurikiye gatanu kuri gatanu ndabasuhuje cyane ngo ni hard working always gahunda tuyikomeje kwa kundi basanga hari ukuntu mu biziranyeho ngo yitwa Chantal Ruhango ngo bwira Juno ati ndamwemera cyane uyu nawe yagize ati ngo aherereye Nyamasheke yitwa Jacques ngo mbariza Juno agira sheri cyo yagisubije nagisubije narazubaje yarazubaje ngo Juno asa nka Naomi pe cyane cyane baseka kimwe kuraje kandi uzi kuririmba gusa uko nkubona mbona ufite discipline mu busanzwe uzabikomeze iyo uri umustar unafite discipline biba ari byiza ese kuki iki yaramaze kugisubiza yarabajije n'icyo ngicyo yitwa Joy aherereye i Nyamata discipline uzabikomeze bro ndamushimiye wabona agiye kuntu uko iminsi igenda izamuka hari ukuntu bigenda bihinduka ariko ntabwo ari byo twakwifuriza uyu ati ni Mutavu aherereye Nyagatare ati Juno ndamwemera kabisa urakoze yitwa Mugisha Daniel Karongi ati Juno aratwika kabisa uyu ati hey ni Shadrack ku Gisozi ndamukunda kizigenza ndamukunda cyane mumbarize nambaye ngo musuhuze uyu we yanditse za ndagukunda ngo mvuze nkeya ngo hello Juno I love you so much you look beautiful kabisa ni Anselme Habimana kuva i Rulindo undi yagize ati ngo ni Clever Boys from Nyabihu aradukurikiye ijana ku ijana akunda video za Juno cyane undi yagize ati ngo Juno bimeze bite umusa urimo kubikora neza cyane hanyuma bro niki wumva we expecting nyuma yaho nyuma ya nazubaye nyuma y'izi hit zose dukomeze tu expecting iki ya akazi kanjye ni imiziki musa nta kindi kintu nkora so nakoze imiziki nyine nta kindi kintu nakora nuko kubaho umuziki tu kwiba hata kabisa kandi yatanje nk'iyabanje ndetse nkanarushya ndagerageza kurushaho namwe ni expecting ubufasha bwanyu nk'ibisanzwe tuzagera ku bintu byatanze yes ubundi mu bahanzi bandi basanzwe wowe wikuyemo ukuyemo n'abantu bo mu bitangaza ninde muhanzi uvuga uti uyu nguyu kabisa nanjye nazunguza idarapo nkafana umusaza Kimozera Bulldog. Yeah. So much. Yes. Uju urateganya gukora collabo na twabonye collabo imwe na Papa Cyangwe. Na mukobwa na Cyangwa niyo ndirimbo igiye gukurikira. Ntago njya nkunda gutangaza imishinga y'ahazaza kuko irahinduka cyane. Ariko of course mbona bafite plans nyinshi. Gihe nzabipangira nzabamenyesha murabizi ndamenyesha cyane uramenyesha amakuru ugira yatanga kabisa kandi biriya biba ari sawa cyane ku communicating abantu nyuma ya nazubaye indi ngoma buri iri hafi izasohoka nka ryari buriya si nko muri sama se muri sama tube tubyina izi ngizi ndetse mu yo muzi kubita tube tuzikubita twenjoyinga cyangwa se na mbere yaho ntawamenya akabazo ka nyuma k'amatsiko kugira ngo nsome ubundi butumwa nka bubiri cyangwa butatu tugana ku musozo mu minsi ishize Melody ari nawe boss wa w'igitangaza yagize cya ahindura management ese imikorere yagiyemo buriya ntabwo izafectinga no kugitangaza kuba namwe mwajya muri under management ya Melody cyangwa igitangaza gitandukanye na Melody ya Melody ni umuhanzi ufite career yiwe ku giti cye natwe tukaba abandi bahanzi bafite career zabo ku giti cyacu so I think turatandukanye tu kuba ari muri management yindi nta kintu bizafectinga kuri twe kuko twe looks like we are side hustle yiwe nta byadanze twebwe turacyakomeje mu gitangaza ubwo ni uvuga ko ntabwo ari we managing igitangaza 100% oya niwe
niwe udufasha ariko urumva umuntu mu managing aba managing career ye ntago aba managing twebwe oh ntago aba managing igitangaza cyose hanyuma reka dusome ubutumwa bubiri ubundi ubutegura n'ubutumwa ugiye kugenera abakunzi bawe yatsinitwa Alia Nyamirambo Mbariza Juno ibyo twumva nyamakuru ukora ngo bimeze bite ngo hari ukuntu ngo bari kumva ngo inkuru zawe n'umunyamakuru ukora kuri radio imwe ntahita mvuga sinamenya ariye yes ntago nawe aravuze ngo amakuru yuko uri mu bihe byiza n'umunyamakuru ukora kuri Kiss FM reka mbivuge ntacyo Ndaba ibyo n'ubunzu wari wavuze ubwo yitwaga Ali Nyamirambo hello Juno ndamukunda cyane nitwa Karuge nandika indirimbo nkaba nshaka ko yangira inama yuko nabigenza kuko abirimo neza cyane wino ngo numwanditsi mwiza w'indirimbo ubwo sinzi inama wamugira hanyuma ugahita ubihuriza hamwe n'ubutumwa wagenera abafana bawe n'abakurikiye BTN muri aka kanya ubundi tugana ku musozi yawe umuntu kuraje kabisa kwandika indirimbo ni umwuga mwiza igihe cyawe iyo kigeze urashayininga kuko n'abana bashayininze wenda muri ibi bihe cyangwa bihe byashize ntabwo mpamya ko aribwo bari bakibitangira ni uguhozaho kabisa then njyewe abantu banjye mpora mbashimira nta kindi nanabasezeranya ko nta disappointments no kuzabahereza imizigo buri gihe kabisa na rimwe bazasonza muri ndabashimiye yabo wahamagaye wanditse undebe indirimbo yakomeze ngo sharing kuri social platforms zose yego ibindi byiza biri imbere kabisa yes reka nshimire rero abantu mwese twabanye muri amabara short time y'uyu munsi ndizera ko mwaryohewe cyane kandi bimeze neza Juno wakoze cyane kuza kwitabira ubutumire bwacu kandi twizere ko n'ubutaha nitwongera kugukenera uzatwitaba kuko na hano naho uhafite abakunzi batari bakeya ya nari bikabese yes ya mwakoze cyane rero mwe mwese twabanye aba marasho time nakagaruka reka nshimire Jeff wari kuri technique nshimire na Pacific wari utubereye kuri kamera namwe mwese ubundi nimwe abantu ba mbere bagaciro kuko mudahari twe ntitwakora tuba turi hano kubera mwebwe so mwakoze cyane rero niba ushaka ko weekend yawe imera neza jya muri alimentation usabe kavodi cyangwa kodi cyangwa mahu n'ibindi byose uri kureba aho ngaho kuri screen iri hasi ku ruhande rw'iburyo ubundi ukomeze kuryoha umeze neza utavuye mu rugo udatumiye abantu benshi kandi dukomeza kwirinda icyorezo cya COVID-19 mwakoze cyane amamarasho naho kuwa gatatu w'igitaha nari Iva Eritien.